Ese guys, ko tubona ko Nana yamaze kuvumbura ko Dani atamukunda, amufata nka mushiki we, ndetse ahubwo yikundira Tricia? Mwumvise ubwo yari amaze kuba yamuvugisha, arimo kumubaza niba breakfast yamwoherereje yayibonye, ariko mwumvise uburyo yamuvugishaga ko byari byahindutse, arimo kuvugana akantu k'agashiha. Byose mwabyumvisize cyane. Ariko se ibi bintu bizaba byagenda bite, ko ubwo Tricia yari amusanze hariya, arimo kumubaza ati: "Uwo ninde mwe muri kuvugana?" Yari yanze kuba yamumubwira, ari kuvuga ati: "Ni Dani, wamwumvishije, ureka kuba urambaza." Ngira ngo mwumvise ukuntu Tricia yahise abaza Nana ati: "Ese Dani wari wamubwira ko umukunda?" Aramubwira ati: "Ugomba kuba wabimubwira kugira ngo umenye uko ibintu bimeze." Ariko ngira ngo mwumvise ukuntu Nana yahise atekereza mu mutima ati: "Uri kumbwira ngo nzabimubwire kandi nawe nzi ko umukunda." Ati: "Nawe nzi ko umukeneye." Ati: "Rero reka kuba urandyajya urimo kumbwira ibyo ngibyo." Ndagusaba, niba ugeze hano ari ubwa mbere, ukande subscribe ndetse ufungure inzogera kugira ngo dukomeze kugenda twiganirira kuri filime yacu The Homeless Girl, ibintu birushaho kuba byagenda neza, turushaho kugenda dusobanukirwa akantu ku kandi. Kandi ndagusaba ujye muri comment udusangize igitekerezo cyawe, utubwire uko ibi bintu uri kubibona. Ese wabyakiriye ute? Urabona bizaba byaherera hehe? Ndagira ngo ugire icyo wandika muri comment, udusangize igitekerezo cyawe. Kandi ndagusaba kugira ngo wibuke gukanda like ndetse na share, maze turusheho kugenda dusobanukirwa akantu ku kandi muri filime yacu. Ese ibi bintu bizaba byagenda bite, guys? Ubundi Tricia nabasha kuba yakundana na Dani, muratekereza hazaba hacura iki, ko uyu mukobwa Nana amukunda byasaze, ariko Dani we akaba atamukunda, amufata nka mushiki we, ndetse akaba anamufata nk'akana atagomba kuba yatereta, kubera ko ngo katari kageze imyaka, kakiri gato? Ibi bintu muratekereza bizaba byaherera he, guys? Reka nkushimire wowe wakomeje kubana natwe, nkusaba niba utari wakanda subscribe uyikande, wibuke gukanda like, share na comment, udusangize igitekerezo cyawe, utubwire uko ibi bintu uri kubibona, maze dukomeze kugenda twiganira kuri filime yacu. Reka mbashimire mwakomeje kubana natwe. Ciao ciao, ndabakunda cyane, duhurire mu yindi episode.